tu Rwanda. None se uragira mu mugi iki? Udaje. Kera rero umukobwa yambaraga ikanzu. Ndende. Rwose itanabonerana. Ngongiye kwirirwa nshuti bakunzi ba TBT Rwanda. Uyu munsi ntago byoroshye turi kugenda mu nzira jumeze neza. Meze so. Washima Imana. Sha ni atari wabumbyeyi. Ntago biba byoroshye. Ntago biba byoroshye. Urabona turamanuka imisozi. Ntago byoroshye no kumanuka neza. Banza ugende banza. Ntako ntari bugukoreho se. Ahangaha abantu bari kutureba ntago byari bisanzwe. Ya ntago bisanzwe hari umuntu tugiye gusura yamanuka ariko nizere ko bari bo kunyumva hari umuntu tugiye gusura rero kumugeraho nyine ni bibazo no umuntu ukuze ni umukecuru ukuze tukagiye kumusura kugira tuganirize ku bintu byinshi bitandukanye ariko turibanda ibintu bakunda kuvuga ngo abubu turibaza abakera byari bimeze bite abakobwa abubu abakera byari bimeze gute turebe niba ari sawa tubigendereho ariko kumugera abanyamuneka ntago nuko ahagira ariko nta kundi ahangaha abantu baraza nabo kutubwira uko babyumva muri ino minsi usanga umuntu avuga ngo abubu nta muco nta ndero ese koko kera ngo imyambarire y'abubu ibiki tumenye ubundi abakera bo babigenzaga gute abakobwa abakera bitwaraga gute tubaza no kugira imico imwe n'imwe ya kera tumubazaho n'abayadukundiye ko tubiganira ntabwo byoroshye tugende twihuse muraza gukurikira ikiganiro neza katugereyo aha nkuko rero twari tumaze kubibabwira tuje gusura urabona ko twicaye munsi y'igiti ni umunyinya ni umwembe ni imyembe ni umwembe iyi ni voka uyu oya nawe ni imyembe ni imyembe ariko yanze kwera urabona ko batwakiriye rwose akamata banywereye mu cyansi araryoha cyane rero ngira ngo yamazemo akinze ntarubwo mwanyakiriye ariko juri wese wiyumvira amata baguhaye ibindi uranyibagira oya mbese hano waje wenyine kirisitu nese icyo ufite mu ntoki ni iki kirisitu ni amata aryoshye ni ikivuguto ikivuguto cye ni inshyushyu ndi makoma umukecuru ni karibu cyane rero kuri TBT Rwanda none se uragira mu mugi iki udabye ndakubwiye ni karibu ikaze karibu wamajije uko kera nari narakubaza ibyo nari kubarije nyuma ntaranatwibwira aha abantu badukurikiye rero bari kumwe nande abadukurikiye amazina yanjye mwongere amazina yanjye nitwa bazu bagira Valerie Valerie umukecuru ndabona urakuza ariko ntabwo ukuze cyane aho yagukura ndakuze eee mbese imyaka 73 n'imikeya eee ufite imyaka 73 73 umuntu aba agiye ariko uracyakomeye urabona ko imana ikikurinze rwose ubu se uracyashoboye kugira uracyashoboye guhinga eee ariko uretse indwara nizo simbuza guhinga naho ubundi ntarwaye nakora ntarwaye wakora urihangana wongera ijwi rero kuko ntarwaye nakora none rero ubwo wambajije uko kera twari tumeze abakobwa ba kera kuva muri 43 kugeza ubu ngubu ariko ubwo 47 ubwo nari umwana ariko rero ibyo nabonye nkuze nabibabwira
Kera wenda tutarihuta cyane kugira ngo n'abadukurikiye bamenye uko bimeze ahangaha twaje kumubaza uko kera abantu bari babayeho bigendeye n'imvugo y'ubu ngubu bivugwa ngo abubu nta ndero abubu nta muco abubu bambara nabi tugiye kumenya ese kera bwo byari bimeze gute kugira ngo tuze kubihuza nabo kera rero umukobwa yambaraga ikanzu ndende rwose itanabonerana itabonerana ukayambara ukagenda niba mujya guhinga mukajya guhinga niba susigara mu rugo ukakubura ugateka nabyo bikaba ugahinga wambaye ikanzu igera ku birenge si ku birenge cyane ariko nibiri igere nka bene ahangaha mena hanga intege zawe zitagaragara oya aho bese batuhe do aho ni ho bakure ntabwo ari kure cyane urumva kuko ntabwo intege z'umukobwa zagaragara gape wirindaga yuko zigaragara none se amajipo ntimwayambaraga aya si cyane ariko niyo wambaraga ijipo wambaraga indindi noneho wenda ikabigeza akagenda gikobwa abubu se bubona bimeze bite oya abubu byo ha birakomeye uko baba bambaye ibite yagahinda arambara ijipo ikagenda ikagera bene ahangaha ubwo wanamureba ugasanga yambaye kuko yaba ashatse ajyayeje aha noneho ahangaha ehe ubwo akaba yambaye neza ariko se kera si uko byari bimeze none se iyo umuntu yambaraga ikintu kigufi nk'ikanzu ngufi cyangwa itagezeho hiryiriya nk'uko wabitubwiye habaga iki oya ntabwo byabaga kuri uwo mukobwa ntibyabaga yambaraga ibirebire biciririkanyije ariko akagenda avuga ati nambaye ibirebire ntabwo bigeze hano mu mavi oya byari birenze bigeze hepfo none se bigatanga ikizwe n'ubundi ko ubwo mbere tuvugana wambwiye uti ntabwo mitagira bubu ubwo se kera bwo ntabananiranaga ugasanga barananiranaga ariko ntibyari bikabije nk'ubu umukobwa wa kera hari hataraza aya matelefoni urabona ko mbere habanje za karasharama za hehe ariko ubu hariho za smartphone nuko mbese touch nyamara rero kuyifata atya wanamuhamagara kuri ubu ndaje akamara nk'isaha ugategereza ugaheba ariko kera si uko byari bimeze kuko bwa kera bamuhamagaraga ati karame akaza yihuse akaza ukamubwira wamara kumusubiza akagenda urumva ntabwo rero byari nk'iby'ubungubu ariko nubwo habagaho bavuga ngo hamwe ingoma y'iki gihe mwakabyaramwe n'ubundi ntibyaburaga ntabwo byaburaga ingoma y'iki gihe ntiyaburaga nahise ubwo abananiranaga nk'umuntu wabaga bananiranye mu gihe cyanyu wabaga yakoze iki yakoze iki mbese icyo nkubwiye cyo muri icyo gihe nta muhungu wagendanaga n'umukobwa kubera iki ntabwo bagendanaga bikubwire umukobwa yagendaga ukwe umuhungu ntakagenda ukwe ariko ubu ngubu bagenda bafatanye nibyo bakora none se reka mba baragendana baraziranye ariko rero nkubwiye yuko kera ntabwo ibyo byabaga umukobwa ari n'umuhungu baba baturanye baba bari kure yagezaga igihe akaza no gusaba wenda ariko bagiraga bararambagizaga ariko bakagira uwamurambagirisha hafi none se wakunze umukobwa uhetse gato tuvuge umusore yagukunze si byo yoherezaga umuntu kugira ngo aze kumurambagiriza wowe ntabwo mwabonanaga umukobwa umuhungu yazaga nk'iwanyu ubwo ndavuga mu gihe cyanjye akaza iwanyu akagusuhuza akicara mukaganira umuhungu yagira hati yewe murabiho turabiho nawe ukamuherekeza ukamugeza nka hariya ugahita usubira mu rugo gusa nibyo byabaga noneho rero yagera mu rugo akabwira se na nyina ati yewe umukobwa kanaka namubonye ariko akaba afite uwamuranze akamuranga nuko ubwo rero bakaza wa wundi wamuranze akazaza akaza kubwira iso na nyoko ati hari umukobwa wanyu muramutanga ushaka kugira ngo tumusabe ati
mfite umuhungu yaramushimye none ndagira ngo tumusabe musaza yari agacici kaba ariko mbere bakaba barabyo barabivuzeho na wa muranga ubwo nuko bukeye rero bazajya kumukumva ngo iyiki niki umunsi n'uyu bazazana inzoga so gufatire wowe utarakunze uwo muhungu utazi ngo bimeze oya uwo muhungu iyo yabaga yagiye yageraga hageze akagira abamaze kubivuga gutyo nta kindi bakubazaga iwanyu mbese nawe bagasa n'abavuga uhicaye ubwo ndavuga igihe cyanjye mu gihe cyanjye ubwo babivuga uhicaye ukabyumva ugahita wihagurukira ukigendera mamara kugenda rero ubwo byabaga byemewe ariko noneho bitemewe byemere ukigendera ukabihorera ubwo nicyo gisubizo cyo kuvuga ati yego ndabyemeye n'ubundi igihe cyazagera rero za nzoga zikaza amarwa n'urwagwa bakaza gusaba uwo muranga nawe akaba arahari bakabyemeranywaho bakabivugana bikemera ubwo rero bakagenda bakaba bafashe irembo akagenda akamara nk'umwaka cyangwa amezi atanu noneho bakazongera bakaza kongera gusaba bahaza gatatu ubwa kane bakabaza igihe bazagira mu rukiko tukiri tutararenga ku bintu bijyanye n'imyambarire watubwiye ngo abubu basigaye biyambarira uko bashatse uyu rwose uko yishakira aho usanga umukobwa ashobora kuba yakambara ijipo igeze hejuru y'amavi ese ibyo ngibyo byo ubona ari nko guta umuco kuko iyo agaragaje amaribori haba hasigaye siki kuvuga ngo umukobwa wambaye uko aba yataye umuco kuri iki gihe nta mutacaye ataye kuko ari icyo gihe bigendanye ariko kera ntibyashobokaga oya ntibyashobokaga kuko uwo mukobwa bamwitaga ikirumbo ugasanga baramureba nabi n'ababyeyi hirya no hino ariko noneho iyo yabaga yambaye atyo ntabwo mitagira uwo abubu hari igihe wenda yabaga mu mutima we ntawe wabaga wuzi ariko nkubwiye ko ari uko yambaraga igihe cyo gusaba igihe cyo kurambagiza ntabwo yikunyikanaga n'umuhungu ngo birane oya yagendaga neza mbese akagenda gikobwa ubwo ibyo bikomeza bityo ubwo rero kugeza icya muri iki gihe aha wenda tuba twava mu muhango wo gushyingirwa ubwo yashyingiwe yagiye hari ibintu rero tujya twumva bavuga ngo gukirana iyo bageraga ku gihe cyanyu namwe barakiranaga gukirana se arasetse none se iyo umuntu yashyingirwaga njye ntekereza ko impamvu bakiranaga ari uko bagutaza umuntu ubundi wamubonye gutyo bimwe wangaga ujya kuvuga ngo babonane baganire bahure byibura namumenye ariko yashyingiwe singuciye mu ryo uvuga niba yashyingiwe yashyingiwe wari umuco w'umukobwa n'umuhungu ariko nta saha byamaraga rwose kwaravuze kubakiranaga nk'umunsi akamara nk'icyumweru bagikirana ngo bisiga amavuta y'inka ahantu hose ngo yamukoraho akanyerera ngo hari n'abageraga bambaye ibikabutura bari bafite ibikabutura ndabizi se ariko ntega abantu batubwira inkuru zitandukanye niyo mpamvu twaje kureba abantu bakuru ngo badufashe ntabwo nzi ko yenda yambaraga nk'izo kariso zaraje akaba arizo yambara akaba ariyo yambara agakenyera umwenda cyangwa akambara ikanzu cyangwa akambara n'iyo jupe ariko ndende bikaba bityo kugeza igihe azashyingirirwa bamuguriye imyenda y'imikenyero bakamugurira n'izo nkweto akambara ari umugeni nuko agashyingi bakamuheka mu ngobyi agashyingirwa none se kubera iki ubundi bakiranaga n'ubundi ko baba gushatse uzi yuko n'ubundi wabaye umugore icyatuma niba bari bafite imbaraga se nyine kugeza ubu mukecuru ni ukuri ntunyumve nabi sinumva akamaro ko gukirana muri kiriya gihe nanjye ako kamaro sinazi nawe se nawe warakiranye kandi wimbabarireho mbaza ibindi byo bimbaza rwose none se tugahita dukeneye kumenya byagendaga gute
twumvishe nge no bisavuga ko umuntu isega amafuta y'inka umukobwa umva bakajya hasi hejuru bakarwana kandi nkibaza barwaniraga iki nanjye nicyo shaka kukubaza bapfaga icyo uko kandi atararaze nari imare niyo mpamvu nje kukubaza mwapfaga icyo ahubwo nese bapfaga iki wewe kubyumva kandi nyine wabaye umugore w'umuntu nubundi kububizi ko wagiye washinjye washinjye nyine n'umugore he warwanaga n'iki yo hamanje nico byo simbizi cyangwa bagiraga ubwoba baratinyaga baratinyaga nyine Nerese yabaga mu nzu yicaraga mu nzu adatinye Ukumva zo maherezo Amaherezo y'iki yuko kugurwana kugukirana Sinzi wari kugurwana Nerese yagarukaga iwabo Oya Nuko barakiranaga Bakazamara kwezi Oya cyangwa cyumwe Sinzi ntago mubizi Nanjye byo gukirana ngo bizarangize iminsi ingahe ingahe ntabyo nsi Byari umuntu kugiye cyane mwamaraga nk'isaha imwe Nuko ukagera ukaruha nyine ugahamame Ukahama hamwe nyine nese kwa bagaragaje kwa wa mugabo n'umugore uje kuba umugore Nyine ubwo nanjye nibyo nibaza niyo saha yose ubundi mwarwanaga ni Nuko mukecuru rero aratuganirije gusa dufite byinshi n'ubundi tumukeneyeho azatuganiriza wenda n'ubutaha cyangwa se tugashaka n'undi ubidusobanura kubera ikibazo cy'igihe kere numva twashimira mukecuru twagushimira wakoze cyane kutuganiriza ariko tuzanagaruka muzagaruke rwose n'amata yaharyoshye Tibiti Rwanda rero nakagaruka mukecuru tuzagaruka tumuganirize harimo arihuta abaye izindi gahunda ariko tuzagaruka noneho tumuganirize birambuye ciao